Ku bwoba bwarakomanze, umurava ugiye gukingura ntiwabona icyakomangaga ku rugi. Ibihe byiza nshuti mukomeje kudukurikira ku murongo wa P4 TV Official, tugiye kubagezaho inkuru isekeje ariko irimo inyigisho. Umushomeri yagize umugisha ahabwa akazi mu mahanga mu kigo cyita ku nyamaswa, zoo. Kuko yari yarize zoology, ari umuhanga cyane, ariko ntiyahabwa akazi ko kwita kuri izo nyamaswa, ahubwo ahabwa akazi ko kwigira inyamaswa, akazigana, babyita imiter. Umuyobozi w'icyo kigo aramubwira ati: "Rero duherutse gupfusha ingagi yari ikunzwe cyane, byadukurura igihombo kuko nta bakerarugendo tukibona, baducitseho pe. Bati uzajya wambara uruhu rwayo kandi uzajya uyigana ku buryo nta muntu n'umwe uzabirabukwa." Nk'umunyeshuri mwiza, amasomo arayafata rwose, akazi aragatangira kandi agakora neza cyane. Umunsi umwe akora ikosa ryari rigiye kumukoraho, ndetse rigakora no ku kigo cyose. Abakerarugendo baraza nk'ibisanzwe, arabiyereka neza, akora ibyo yangagiye yakoraga byose, ntiyagira n'umwe urabukwa. Barishyura, nyir'ikigo arishima cyane, ahita afata gahunda yo kumwongeza umushahara kuko yari agiye kuzahura ikigo. Reka igihe cyo gusubira mu cyumba cyayo kigere, noneho akora ikosa ritababarirwa, yinjira muri cage y'intare ikomeye gisumba kure icy'ubushomeri, kuko yari ahanganye n'urupfu imbonankubone. N'ubwoba bwinshi cyane, yahise yibagirwa ko yambaye uruhu rw'ingagi, atangira kuvuza induru mu rurimi rw'iwabo kavukire, ati: "Nimuntabare, muntabare, intare irandiye!" Noneho akajya yumva iyo ntare imusubiza ati: "Naringize ngo uri ingagi, none uravuga nk'umuntu." Ati: "Byongeye uravuga ururimi rw'iwacu, noneho si ugusakuza hehe." Wa wundi wigize ingagi, induru ayiha umunwa. Ubwo yari yibutse umugani uvuga ngo amatwi ari mu rupfu ntiyumva, akibwira ko ibyo arimo kumva atari byo, ko amatwi ye ubwo ari uko ari mu rupfu, ko ibyo arimo kumva atari byo. Ariko icyaje kumutungura ni uko ya ntare yamuhamagaye mu izina, ati: "Kanaka, uzi ko numvise ijwi ryawe nkakumenya?" Ati: "Nanjye nigize intare, none nabonye unyinjiranye ngira ngo uri ingagi ya nyayo, nuko mpfa kwihagararaho, ariko ubwoba bwari bwanyishe." Ubwo urumva harakurikiyeho iki? Witwandikire muri comment, mukore share na like na subscribe. Ibyiza biri imbere.